Imirwano yumvikanye umunsi wose ku munsi kwa kane mu gace kegereye umujyi wa Goma hagati y'umutwe wa M23 n'uruhande rw'ingabo za leta. Imirwano abo muri aka gace bavuga yuko yari ikomeye ku buryo utaherukaga. Uruhande rwa M23 ruravuga yuko ibisasu by'ingabo za leta byahitanye abasivile bagera kuri batanu aho rugenzura. Andi makuru akavuga yuko igisasu cyavuye mu ruhande rwa M23 cyaguye mugunga hafi ya Goma kikica abasivile batatu. Iyi mirwano yatangiye mu rukerera rwo ku munsi wo kwa kane nk'uko Mark Zigira wo mu bagize societe civile muri territoire ya Masisi yabibwiye BBC gahuza miryango. Akavuga yuko aho atuye hafi ya Sake centre iri muri kilometero 25 mu burengerazuba bwa Goma bubwa wumvise urusaku rw'imbunda ntoya ninini hafi umunsi wose. Iyi mirwano yumvikaniraga mu misozi ikikije umuhanda wa Sake Shasha Bgere Emana Minova ari nawo unakomeza umanuka ugana Bukavu mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Radio Okapi iterwa inkunga n'umuryango w'abibumbye ikavuga yuko iyi mirwano yashyamiranyije uruhande rwa M23 n'abarwanyi ba Wazarendo aho ngaho ibwere Imana yatumye abanyeshuri batiga umunsi wose. Mu butumwa bwanditse Zigira yahaye BBC gahuza miryango yavuze yuko yari imirwano ikomeye cyane aho batanaherukaga no kuyumva. Akavuga yuko hari abantu batari bakamenyekana umubare bari bavuye no mu ngo zabo. Bamwe mu banyamakuru bakoresha abakorera Igoma batangaje ko kuwa kane igisasu cyari kivuye mu misozi yo hejuru ya Sake kigenzurwa na M23 cyaguye mu gace ka Mugunga mu majyaruguru ashyira uburengerazuba bwa Goma kikica abasivile batatu. Lawrence Kanyuka umuvugizi wa politiki wa M23 yasohoye itangazo rishinja uruhande rwa leta ko muri imirwano yo kuwa kane rwarashe mu duce twa M23 uduce M23 kandi yubwayo ivuga yuko ngo igenzura. Uruhande rero rw'ingabo za M23 zikavuga yuko ibingibi ingabo za leta arizo zabikoze hagapfa abasivile n'abandi baturage benshi bari mu bice umutwa M23 ugenzura. Kanyuka mu itangazo anavuga amazina y'abantu batanu bapfuye mu duce tugenzurwa twa Bufaransa, Bihambwe ndetse na Tongo muri Masisi ariko kugeza ubu ngubu ntabwo leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo iratangaza byanyabyo cyangwa se mu buryo bweruye umubare w'abaturage bamaze kugwa muri imirwano inakomeye. Imirwano umutwe wa M23 ubura yuko none hagiye kuba intambara mu buryo bweruye. Abraham Mugisha, imirwano yabaye kuwa kane warayikurikiye ku munsi wo kwa gatanu nabwo urakurikira kugeraho M23 so itangazo noneho ivuga yuko haba hagiye kuba imirwano noneho cyangwa se intambara mu buryo bweruye. Bivuze iki ku mutwe wa M23? Bihasa iki ku ruhande rw'ingabo za leta ya Kongo ndetse na leta y'Kinshasa? Yego, urakoze cyane bwana Anastase. Muranyumva neza? Ndakumva neza Abraham. Yego, murakoze cyane. Ni ikibazo cyiza nkurikije igihari cyangwa se ibigendanye na politiki nyine umuntu aba agomba kugira ibyo abivugaho, kandi koko hari n'ababa batasobanukiwe kubona ikintu nk'icyo kivugwa bibaza batese bimeze bite. Yes, ni byiza cyane, ni byiza cyane. Ni ikibazo ugiye kugisubiza hari wahita atekereza ko ari ikibazo cyoroshye ako kanya wahita ubonera igisubizo, ariko ni ikibazo umuntu ahera mu mizi bitewe n'ibiba bihari biba buri munsi. Kuko niba tubizi neza nawe uraza kumfasha kuva watangira gukurikirana iyi mirwano. Ntekereza ko uduce turimo Sake, Shasha ndetse na Bweramana ndetse na Minova, utwo ni uduce usanzwe uzi ko aho hantu M23 yahigaruriye. Hanyuma uyu munsi wakibaza utese kuki batarahafata noneho iyi mirwano yindije isobanuye iki cyangwa ahanini ivuze iki? Reka wenda aricyo mperaho niba unyumva neza. Ndakumva neza, nta kibazo rwose.
reka ricyo mperaho mere kubijyanye n'imirwano kubihara kakanya kubije kakanya kubifitiza imbaraga ntekereza ko akakanya ndaza kubihuza n'inkuru nabonye ikinyamakuru ijwi rya Amerika cyizahagaragara nayo ni inkuru twakunze kugaragaraho buje umuntu ukunda gusoma ibitangazamakuru hari giye ibitangazamakuru byandika ariko hari giye ubona inkuru yagufasha gusobanukirwa indi ku gitangazamakuru cy'ijwi rya Amerika nibwo mu masaha make cyane yatambutse havugwaga bijyanye n'iyi mirwano bigendanye nyine n'umutekano muke uri muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo goreka mbihere mu mizi nyine sizi umwanya dufite ariko ndatekereza uri buze kunyemerera nkabivugaho nta kibazo umwanya ni wawe yego urakoze cyane ngira ngo wabibonye ko banditse bati abarwanyi b'umutwe witwaje intwaro wa UPC uyu ni umutwe urwanya Centrafrica leta ya Centrafrica nyine ni inyeshyamba zirwanya Centrafrica igihugu cya Centrafrica uyu nguyu washinze ibirindiro bihoraho mu ntara ya Abas Uyele muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo uyu mutwe uyoborwa na Ar Darasa wahungiye nyine muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ubwo n'ubundi botswaga igitutu n'abasirikare bo mu mutwe wigenga wa Wagner Group ukomoka mu gihugu cy'u Burusiya iyi UPC aba barwanyi ba UPC bari muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo uyu munsi binjiye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo nta nkomyi nta muntu bitambitse ibyo ngibyo ni ibisobanura ko mu byo bagaragaje cyangwa se uyu mutwe aba barwanyi bagaragaje ko abasirikare ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo batigeze babarwanya ahubwo babafasha cyangwa se baherereye mu gice cy'uburasirazuba bwa Congo ariho bari kurwanya mbega ikibindi bisobanuye iki bisobanuye ko abasirikare bose b'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ahantu bahugiye ni mu kurwanya umutwaye 23 noneho ikindi kintu kibikomeza cyangwa se kikwereka ko inkuru imwe ishobora kugusobanurira ibindi ni uko mu minsi ishize hari ibigiye bitandukanye ibitero bitandukanye byagabwe n'uyu mutwe wa UPC kandi mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo hanyuma bigahura bite rero noneho n'imirwanire guhuza ingabo za Congo n'umutwa M23 nicyo kintu ngiye ntarumva urakoze cyane niho ngiye kugura hanyuma bakoze ibyo ngibyo nyine bica abanyekongo bagera kuri 30 bamwe barashimutwa hanyuma reka mbihuze neza bishatse kuvuga ngo hano muri aka gace muri iyi ntara ya Bas Uyele muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo nta basirikare bakiriyo mbega abanariyo ni bake cyane bishoboka abashoboka kuba barinda umutekano waha muri ubu buce bite bigusobanura ko aka kanya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo icyo yitayeho ni kimwe nishaka kureba ibindi byose icyo yitayeho ni Repubulika ni mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo niwo wonyine leta ishishikariye niwo wonyine ishaka kugana ariko ni ishaka kwerekeza ingabo zabo nyine ni naho hari ikibazo kuko ni naho tubona umutwa M23 urwanira yego urakoze cyane noneho reka nze nibyo ndi kugenda nsobanura nuko ntarasa ku ntego ibi ngibi biraho uburemere nyine uyu munsi wa none iyi ntambara yahabaye ibyo nibigusobanura uburemere bwabyo uyu munsi habaye ibitero muri mu ntara ya Basi Uyele muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo habura abasirikare baza kurwanya umutwe abaturage baricwa abandi barashimutwa ibyo bishatse kuvuga ko hari abasirikare benshi bafashe umurongo berekeza mu burasirazuba bwa Congo bishatse kuvuga ngo imbaraga zose za Congo ziri muri iki gihugu ziri mu burasirazuba bwa Congo kurwanya umutwe M23 hanyuma dore ikintu ngiye kuguhuriza wenda n'abandi bantu babatekerezaho cyangwa se bashobora kwibaza aka kanya umutwaye M23 tuzi uburyo wavutsemo urwanya ubutegetsi bwa Congo turabizi ko muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo mbega nta nubwo urwanya ubutegetsi bwa Congo ahubwo buharanira uburenganzira bwawo hanyuma none se uraharanira uburenganzira bwabo batarwanya ubuyobozi buriho kuko banavuga yuko nyine ubuyobozi buriho ari bubi nyine okay ni imvugo wenda isa naho itasobanura ibintu neza reka tubifate kiri kurwanya ubutegetsi n'ubundi nibyo biri kuba hanyuma aka kanya
nitubizi ko muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ariho hantu hambere habitsi imitwe yitwaje intwaro nyinshi cyane. Yego, urakoze cyane. None kuki aka kanya leta ya Kongo itekereza ko ikibazo bafite gikomeye ari umutwe wa M23 mu gihe abantu 30 cyangwa barenga 30 bapfa, ingo 35 zigatwikwa n'undi mutwe, noneho abandi bagashimutwa, none se aho bibereye si muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ahubwo dore akantu naje kuvumbura kuri iyi ntambara. Yego, intambara irakomeza ibe ifite ibitumi iri kuba igihe kirekire, iriyongera ubukana bwayo, ariko dore impamvu ikomeye irimo ahangaha. Harimo abantu bari mu butegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo barwanya M23. Mbega urugero, ndaguha urugero, ushobora kuba uri mu kazi, uri mu kazi ufite abayobozi bawe wimwe uburenganzira, ariko mu bayobozi bakuru hakaba hari umuntu muzirana uri gutuma ibyo byose biba, no kuri uyu mutwe wa M23 nuko bimeze. Cya kibazo twibwira ngo cyangwa twitwahoraga tuvuga tuti nuko badahabwa uburenganzira bwabo ngo bari kurwana, oya, siko bikimeze. Aka kanya igisobanuro gihari, harimo ingingo ya mbere ikomeye cyane y'ubwoko, cyo ni icya mbere, ngira ngo sizi niba nawe ukibona. Ndakibona. Hanyuma hakabamo ingingo ya kabiri, ubutunzi. Hakabamo ingingo ya gatatu, uburenganzira. Harimo izo n'ingingo eshatu ziri kurwanirwa hari muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu burasirazuba. N'ingingo eshatu ziri kurwanirwa. Aka kanya ufite imbaraga urabizi ko yavuze abantu babyumva cyane, wa wundi udafite imbaraga akaba yatsindagirwa. Aka kanya rero niho bigeze muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, niyo mpamvu ubona byafashe indi ntera. None ubwo ufite imbaraga ninde? Ufite imbaraga ninde? Ninde udafite intege nanone? Urakoze cyane. Ufite imbaraga kuri ubu ngubu muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ni perezida w'igihugu. Uwo perezida niwe navugaga nti niwe n'ubwoko bumwe banze tunage byadusaba kujya mu mizi mu mateka. N'ubwoko bw'uyu mugabo buri kurwanya M23. Ubwoko bwe ni ubuhe? Ubwoko bwe ni ubuhe rero? Ibyo ngibyo ndirinda kubivugaho kugira ngo hatagira n'uza kugira dutazana ku bijyanye n'amateka ye, kuko si inyazi ijana ku ijana. Ariko mu mateka agaragaza ko hari igice cy'abanyamurenge, nicyo nsobanukiwe cyane. Ni nabo bari kurwana kaka. Ubwo bivuze ngo hari ubwoko bumwe muri Kongo burimo burwanya ubundi. Abrahamu nanyumva? Abrahamu Mugisha, ndabona bitabashije kumukundira, ariko nibiza kongera kumukundira turibuze kongera kumwakura kuri telefone. Ariko ndagira ngo mbabwire ko uruhande rwa leta n'uruhande rwa Wazalendo kugeza ubu ntacyo baravuga ku mirwano yabaye ku munsi wo kwa kane, ariko gusa mbere na leta yagishinja n'ubundi M23 kwica amasezerano y'agahenge yumvikanweho igatera ibirindo by'ingabo za leta. Gusa nanone umuvugizi wa M23 Lawrence Kanyuka wakavuga yuko ibi bikorwa ngo bishobora kuganisha ku ntambara yeruye, nubwo hari umuhate w'abayobozi b'akarere n'abafatanya ibikorwa mpuzamahanga wo kugera ku mahoro mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Iyi mirwano inakomeye ivuzwe mu gihe n'ubundi hari hashize igihe hari agahenge, abategetsi ba Kinshasa n'ubundi bavuze yuko bishimira uko kubahirizwa, nubwo hari ibikorwa by'imirwano bya hato na hato biba ariko bakabishinja yuko bitangizwa n'uruhande rwa M23 bemeza yuko rufashwa na leta y'u Rwanda. Ariko nanone hagati aho ngaho hari ibiganiro bikomeje i Rwanda muri Angola, mu gihe kinyamakuru Africa Intelligence giheruka kwemeza yuko mu biganiro biheruka mu guhuza inzego z'ubutasi za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda
hanatumiwe uruhande rwa M23 kuwa mbere wiki cyumweru turimo dusoza nuko nabwo ikindi cyari cyavuzwe Ministri w'itumanaho wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yitwa Patrick Muyaya yatangaje yuko yatangarije France 24 nyuma y'inama y'inzobere yabaye uwo munsi ku itariki ya 14 nzeri avuga yuko hagomba kuba inama yo ku rwego rw'abaministri igomba kubera igomba kugerageza gusesengura raporo y'inzobere n'inama itegerejwe kuri uyu wa gatandatu inama igomba guhuza abayobozi b'ibihugu byombi cyangwa se igomba guhuza impande zombi rw'aba uruhande rwa guverinoma y'u Rwanda ndetse n'uruhande rwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Muyaya akavuga yuko i Rwanda barimo kuganira ku bintu bibiri ku ruhande rumwe kuba umutwe wa FDLR ugomba gusenywa ku rundi ruhande ingabo z'u Rwanda zikaba zigomba kuva muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo byihuse Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo igashinja ingabo z'u Rwanda kuba nyuma y'umutwe wa M23 cyangwa se kuba inyuma y'umutwe wa M23 iby'u Rwanda rwakomeje guhakana inshuro nyinshi abategetsi b'u Rwanda nabo bagashinja Kongo aba Kongo gufatanya n'umutwe wa FDLR urwanya ubutegetsi bw'u Rwanda raporo zitandukanye z'inzobere za ONU zagiye zishinja ibyo birego byombi izi mpande zombi ziri mu biganiro i Rwanda mu gihe Alliance Fleuve Congo n'undi barizwamo umutwe wa M23 ifite umutwe wa M23 inavuga yuko irwanira impinduka kuri iki gihugu harimo umutekano ku batutsi b'abanyekongo no gucyura impunzi zabo gusa ariko ubu ngubu yongeyemo ingingo yo gukuraho ubutegetsi bwa Felix Tshisekedi ushinjwa imiyoborere mibi Abrahamu Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'ubundi yakomeje kwitsitsa cyane ku kuvuga yuko u Rwanda rutera inkunga umutwe wa M23 ko ari narwo ngo rutiza umurindi iyi ntambara ikomeje gufata indi sura ku butaka bwa Kongo ariko noneho igiye kuza ari intambara navuga ngo iri ku rwego rudasanzwe ibyo Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ivuga muri emeranwa ese u Rwanda nirwo rutuma intambara ikomera nyuma yo gushinjwa yuko rukorana n'umutwe wa M23 ariko rwo rukabihakana yego urakoze cyane ubundi kuri icyo kibazo kirimo politike cyane biragoye ko aka kanya nakemeza ko iri gufasha u Rwanda ruri gufasha M23 kuko nta bimenyetso bihari kandi ariko Kongo yagiye bigaragaza ibimenyetso bihe ni bihigaragaza Kongo yagiye igaragaza yuko hari amashusho yagiye afatwa na drone cyangwa se yagiye n'amafoto yagiye afatwa na za satellite agaragaza ingabo z'u Rwanda ngo zijya ku butaka bwa Kongo none se niba aka kanya byaragaragajwe kuki aka kanya noneho bavuze ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo y'ubwayo leta yabo yivugiye ko abanya Uganda cyangwa se igisirikare cya Uganda kiri gufasha M23 ibyo nabyo byaravuzwe nyine umubano wakomeje kubaho hagati ya Uganda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kandi bafasha ababarwaye ariko nibuke yuko na Kongo ntigeze ifunga imipaka yayo n'u Rwanda kandi ejo bundi ntasize u Rwanda niza Kongo baganiriye kuri operation igomba gukorwa yo kuranura umutwe wa FDLR dore icyatuma ngewe ntizere ibya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ivuga icyambere wibuke ibyo bavuze batangaje mu ibaruwa bavuga ko ari ubutegetsi ari leta zunze ubumwe za Amerika zabitangaje ntabwo byibuka ibyo ndabyibuka yego ahanyuma icya kabiri niba wowe utumvikana na Uganda kuko hari abasirikare babo wabonye bafasha M23 ni kuki noneho wongera ukagirana imishyikirano na Uganda Kaine Rugaba asubira muri Kongo urabyibuka hanyuma ikindi cya gatatu kirenze kuri ibi
niba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo akakanya minisitiri w'ububanyi n'amahanga ashobora gukora ikintu undi mu minisitiri mugenzi wakaza akagihakana bakavuguruzanya n'ubutegetsi bwe ibyo byo ndabyibuka bavuguruzanya none akakanya ni gute wambwira ngo u Rwanda rujyayo bira bimenyeto habyemezwa ni icya mbere reka banze ngire n'icyo mvuga kuri ibyo bimenyeto bavuga uribuka abasirikare babiri berekanye ngo nabu Rwanda abo ngabo wenda nta byinshi ndi bubavugeho nabambe ariko bigeze gushi ariko leta y'u Rwanda yavuze yuko bari bashimutuye ku mupaka urakoze cyane ibyo byaragaragajwe reka njye mu ntambara ndani yatangiye M23 yaratangiye ku Rwanda wirengagije ba bantu bagera kuri 15 Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bafashe bakabitirira karabo u Rwanda kandi mu by'ukuri bishyuwe ngo bavuge ko ari abanyarwanda ibyo bintu ntibyabaye n'amashusho niyagaragajwe aba bagabo bakoresha Twitter bavugira Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bakabyerekana nyuma ibimenyetso byagiye bigaragaza ko ari abanyekongo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda bafashe bagashinja ibyo ngibyo hanyuma ubwo bishaka ibyo bimenyetso bavuga batanga aka kanya twirengagije gereza kuri ubu irimo abantu 13,000 yakagombye kuba miri abantu 5,000 gereza ya makara rero irahura gute n'ibi byose hanyuma ibyo ngibyo ahantu bihurira ni hamwe reka nongereho iki kugira ngo mbisobanure neza angaha wirengagije impapuro zagaragajwe z'uko aba basirikare barwanya ubutegetsi ba M23 bari abasirikare ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bakaba uyu munsi Tshisekedi ahakana ko atari abanyekongo none se wibagiwe yuko harimo n'abarwanye mu gisirikare cy'u Rwanda ariko nibikuraho ko bahembwaga none kuki bagihembwa ko ari abasirikare ba Kongo ariko ntibahemberwa ntabwo bahembwa umushahara nk'abasirikare ba Kongo ariko babarega mu gisirikare cya Kongo dore ikintu cyaje kubamo kuko bataye inshingano bajya mu ishyamba dore ikintu cyaje kubamo ibi byavuzwe na n'uyu mugabo uyoboye urugamba Sultani Makenga yagaragaje uburyo basanze amazina yabo akiri muri database z'igisirikare cya Kongo kandi bigaragara ko banazamurirwa amapeti ariko kandi n'amafaranga n'imishahara igakomeza ikajya ku makonte batazi ariko ari mu mazina yabo yego twabonye Makenga ava mu gisirikare cy'igihugu ariko ntabwo twigeze tubona communique ivuga iti Makenga ntakiri umusirikare w'igihugu none wese niba bavuga ko atari abanyarwanda atari abanyekongo sibyo aba basirikare nyine ba Makenga niba bavuga ko atari abanyekongo kuki bari mu gisirikare cya Kongo banditse mu gisirikare cya Kongo ibyo ni zo wenda ntekereza yuko zakabaye impamvu n'ikibazo cy'ababahaye izo nshingano zo kugira ngo bajye mu ngabo z'igihugu dore ikindi kintu rero gikomeye ntakemera ko nibyo bimenyetso bavuga ngo u Rwanda rurafasha ntabyemera wibagije ko twahawe ubuhamya bw'uko Tshisekedi nawe yabaye muri 23 ibyo byo ntabyo nzi je ntabyo uzi ibyo ntabyo nzi dore Makenga mu kiganiro yagiranye na Skovi Mutesi umunyarwanda w'umunyamakuru wari wagiye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu kiganiro kirambuye bagiranye Makenga yagaragaje uburyo Tshisekedi uri ku butegetsi yari umwe mu ba M23 nyuma y'uko bagize ibyo bemererwa Tshisekedi yaje kuba kubiyomoraho hanyuma yanagaragaje uburyo bemerewe n'ubutegetsi bwa Kongo bagiranye imishyikirano yo kuba bahabwa uburenganzira bwabo ibyo bemerewe nyuma ntibaciye inyuma bakabasagarira si ibyo byatumye intambara yongera kuvuka none se niba ibyo bintu bishobora kuba ku butegetsi bw'umuntu umwe noneho tukanabona n'abaturage wenda twinjiye cyane mu by'igisirikare no mu by'intambara twirengagiza imiyoborere niba n'abaturage hano habaye ibiza ni hehe hano muri iyi ntara yabayemo ibiza niba ubyibuka amazi akarengera amazu ntabwo wibuka abaturage barekarama bavuga bati inkunga iraza bavuga kiza ariko ntitugeraho
iyo nkunga yabiyera mu kirere none kuki uyu munsi wa none ibyo byabihari n'ubutegetsi bunengwa n'abayobozi aha twibukiranye ntabwo wibuka mu mujyi wa Kinshasa haba imyigaragambyo bavuga bati ibi bintu nibikwiye bamagana ubutegetsi icyo giye kubihosha ntabwo wibuka ko ari amasasu yabihosheje none se akakana bita twirengagiza abantu bapfa barangiza bakitirirwa imitwe y'inyeshyamba ngo nibo bahitanye twirengagiza abasirikare bakomeye baburira muri Repubulika Iharanira Demokarasiya ya Kongo bakaburirwa irengero none kuki igisirikare nk'icyo cyangwa se ubutegetsi nk'ubwo njye bwambwira ibintu bidafite ibimenyetso by'ubona ugashidikanya nakemera ko ibyo bari kuvuga ruguru niba biyemerera ko bazaza mu nama umbe yego uzavamo umugabo umubonaka niba biyemerera mu nama bakavuga bati tugomba kuba duhari murangora mu nama yabaye murangora ya mbere uribuka ko bavuze bati tugiye kubahiriza ibi FDR ivemo ubundi tugirana ibiganiro ibintu bikemuke umugabo ubundi n'uwemera isezerano ry'akarikomeraho hanyuma ibyo iyo bitabaye tubyita iki okay sindi bubivuge mu magambo yabyo ariko nekereza ko uwo wabwirwa ibyo wese ko abanyarwanda ngo igisirikare cy'u Rwanda gifasha umutwe wa M23 inyungiri iyo ni iyihe ariko na Kongo none navuga yuko reka mbanze mvuga akantu aka kantu anastaze niba aka kanya mu Rwanda hari umutekano tukaba tubona ko kwegera cyangwa se kwiyegereza Repubulika Iharanira Demokarasiya ya Kongo biri buze kudukurira mu ntambara nigeze kuba icyenda nk'uko mu gihumbi kimwe magana cyenda 1994 hari ibihugu byatereranye u Rwanda muri igihe habaga jenoside yakorewe abatutsi niba hari ibihugu byatereranye u Rwanda kuri rura rwego kugera n'aho gucumbikira abanyagihugu b'u Rwanda bari kuvuga ko bari guhohoterwa bitagaragaye byibuze ngo bashyigikire ni gute u Rwanda rwakongera kwisanga mure bishobora kubiganisha kuri jenoside kuko nabiriya rega nubwo tubiha uburemere buke nayo isa naho ari jenoside kuko yego isa naho iganisha kuri jenoside yego wenda byabaye mu Rwanda byo birenze ibyo kuko byari na mateka wenda na mateka umuntu ntabwo yasubiramo aka kanya ariko se aho tutabona ishusho yabyo muri Kongo ni iyi niba umuntu ashobora gupfa twitwe bikaba ari ibintu twibaza tuti ubwicanyi bwaba bukibaho ariko wirengagije ko n'igihano cy'urupfu cyakuweho ahubwo ayo mahanga arebera habaho igihano nk'icyo cyo gutwika umuntu ariko igihano cy'urupfu muri Kongo cyagaruwe noneho reka tureke uhamijwe icyaha nacyo hanyuma noneho umuntu aratwiswe ntacyo yakoze amahanga ararebera ibibazo ni byinshi muri Kongo ariko kuri iyi nama ikintu mbonaho gikomeye cyangwa se gituma u Rwanda dukomeza kwisanga ruri kuganira na Kongo ni uko niba warumvise sinzi uwo mugani nshobora kutawubasha ariko nshobora kugusobanura bimwe mu byatuma byibuze usobanukirwa aka kanya ntabwo umuntu yaguha amahirwe ngo uyiteshe utayahe mahirwe ugushatse kuvuga iki amahirwe yo kurwanya FDLR ntabwo u Rwanda rwayiteshe ubwo Rwanda tubyita yuko ari amahirwe se yes yo kurwanya FDLR na nyine kuganira na Repubulika Iharanira Demokarasiya ya Kongo na amahirwe yo kuba barwanya FDLR mu buryo bwihuse none 2019 ko ubwo bwumvikane n'amasezerano byabayeho se iyo FDLR yararwanyijwe ayo masezerano yigeze ashyirwa mu bikorwa nyine u Rwanda ntabwo rwari gukomeza kwitesha ayo mahirwe yo kuganira na Kongo kuko bazi ko biramutse bikunze burya ibintu byose bigeragejwe siko bikunda ariko uyu munsi umuntu akibaza kuki u Rwanda buri gihe ari rwo rushyirwa mu majwi cyane na Kongo dore aka kanya impamvu ari u Rwanda umuntu w'umunyabwenge cyangwa se mu ishuri umuntu w'umunyabwenge cyangwa uwa mbere ahora avugwa bavuga bati ese uyu ntabwo yaba akoresha ibindi bintu ese abigenza ate ese yes ahora avugwa nyine n'u Rwanda rero niyo mpamvu aka kanya ruhora ruvuga niyo mpamvu aka kanya
niba dutekereza ko none se niba akakanya n'amahanga z'u Rwanda azi perezida w'u Rwanda ni kuki umuturanyi none atatekereza kumukura iyo nyungu none Kisekedi ntabwo wasazwe nago Kisekedi we ntabwo azwe niba njyewe narabonye amatarenji menshi bavuga bati umuperezida wa mbere muri Afurika ni perezida w'u Rwanda Paul Kagame aba narabona Tshisekedi byibuze avugwa no mu nama imwe ikomeye ko navuga kazwi gute nanjye kumumenya nuko ari reka ushobora kubuzwi sibyo ariko uzwi mu biki aka kanya perezida w'u Rwanda hera mu bikorwa by'imiyoborere okay reka tujye mu miyoborere aka kanya hera kuri iki gikorwa kiri kuvugisha abantu benshi kiri gutuma abantu benshi baza mu Rwanda iyo ni stade amahoro aka kanya ari igikorwa nk'icyo reka tujye no kuri BKR hari igikorwa nk'icyo kiri muri Congo kiri gutuma Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo nk'igihugu kinini kivugwa hanyuma kivugwa cyangwa kigendererwa se ari igihugu gihoramo intambara nyine niba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ari igihugu kinini bingana kuri kikaba kikigereranya n'u Rwanda mu bijyanye n'imiyoborere myiza tukose ni nka wa wundi ni ukuba warakuriye ubusa okay ni ukuba warakuriye ubusa mu kwezi gushize kwa munani Abrahamu perezida Joao Lourenco wa Angola yabashije kugeza u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ku masezerano y'agahenge mu mirwano yo mu ntara Kivu y'Amajyaruguru Lourenco na Tshisekedi banashima ko arimo kubahirizwa nk'uko byatangajwe na minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Kongo ubutegetsi bwa Kongo bugashinja leta y'u Rwanda n'ubundi gufasha umutwe wa M23 iby'u Rwanda rwahakanye ariko mu ijambo rye nyuma yo kurahira perezida Paul Kagame yagarutse cyane ku mahoro arambye akenewe mu karere avuga yuko amahoro atakwizana avuga yuko abantu bose bagomba kugira uruhare rwabo ndetse no gukora ibikwiye ngo bagere ku mahoro arambye niba unibuka neza yigeze kuvuga ati mukuri igihugu cy'u Rwanda aravuga ati abatumva impamvu umutwe wa M23 rwana bafite ikibazo ntabwo birabya bigishatse kugaragaza yuko u Rwanda rwaba ruri nyuma y'umutwe wa M23 oya si ibyo ngibyo nge ntekereza ko ibyo yaba yarasobanuraga hariya ni imyumvire iri mu bantu urugero abangaba abanyekongo bari muri Repubulika na Demokarasi ya Kongo kubumvisha ko M23 irwanira kwishyira kwizana irwanira uburenganzira ntabwo babyumva impamvu iyo umaze imyaka 15 wigisha umwana urwango akurana urwango mu mutwe rero ni nayo mpamvu umuntu wese utekereza ko biriya kwaba ari kugaragaza ko u Rwanda rwarushyigikira M23 ntekereza ko ari uko yaba bitekereza impamvu ikomeye yerekanye kubwira na stade aka kanya muri Congo tubona abantu batwikwa abantu bicwa mu muhanda no kuvuga ngo abantu bihishe babafata video bihishe mu muhanda abantu bagafata video bose barebera bari aho ngaho nta n'umwe ushobora kuvuga ati ibingibi birakabije pe ubu ni ubunyamanga niba igikorwa nka kiriya kiba kuko biriya bintu ari ahantu bishobora kuba ugahita ugira ubwoba ugahahamuka niba rero bibera mu muhanda nka kuriya amavideo agafatwa ikibi ibyo ngibyo bikwereka ko mentalite abantu bamaze gupfa bamaze kwiyakira bamaze kumenya ko gupfa ari ako kanya bamaze kwakira ko urupfu rubi rubaho ngaho rero aka kanya k'umuntu utekereza cyangwa se umuntu muzima ashobora gutekereza ko cyangwa se akabona ko M23 irwanira ikintu kizima sinzi niba waba atabibona nawe yaba adatekereza nk'uko nguko nk'abo banyekongo basigaye mentalite isigaye iri ahantu hamwe sinzi niba mbisobanuye neza ariko natazi ndagira ngo mfashe abantu kubyumva muri ubu buryo aka kanya ntago ntekereza ko aka kanya nawe ubwawe nubwiye ngo reka nawe turi kuganira ushobora kuba utafata umwanya ngo urebe iriya video umuntu ari gutwikwa kuko nge ntekereza ko bitakorohera kuyireba
niba rero bishobora kuba noneho umuntu ahari bikareberwa none se tuvuge ko ntaba ushobora kuba hatari umusirikare cyangwa umupolisi n'abandi bashinzwe umutekano bahagera umuntu agatwika karibwa ariko tusanzwe tunayibona no mu basirikare b'igihugu bakabakura mu bandi nabo akaba ariko bigenda yego urakoze cyane niyo mpamvu rero aka kanya kuba perezida w'u Rwanda yaravuze biriya yashakaga kugaragariza buri muntu wese ko mentalite imitekerereze imyumvire ya Repubulika iri muri Repubulika na Demokarasi ya Kongo isa niyangirira itakiri imitekerereze y'abantu bura n'ubunyamaswa rega mu minota mikeya dusigaranye kugira ngo dusoze nkuko n'imibare bigaragaza Repubulika Demokarasi ya Kongo hagaragara imitwe ikabakaba 200 cyangwa sinarenga 200 irimo n'imitwe ivuga yuko irwanya ubutegetsi bwa bimwe mu bihugu bituranye bya Kongo hari Red Tabara y'i Burundi hari FDLR irwanya u Rwanda hari ADF iyo muri Uganda uyu munsi uretse ku mutwe wa M23 ugaragaza imbaraga nyinshi kurusha iyindi mitwe yose ikorera mu burasirazuba bwa Kongo. M23 ikura hehe imbaraga n'ubushobozi bwo kurwana? Ubushobozi n'imbaraga? Yego. Aka kanya ndabigusobanura muri ubu buryo. Uko byoroshye ko abantu bashobora gushinga hari umutwe w'inyeshyamba bigakunda. Ni nako byoroshye ko abantu barwanira kwishyira kwizana bigakunda ndabisobanura muri ubu buryo muri Repubulika na Demokarasi ya Kongo cyangwa se ahantu hose hari abantu benshi bafite umutima umutima navuga nise no mutima kine wenda mu kinyarwanda bishobora kutanyorohera ariko mu cyongereza heartless wenda sinzi niba ubisobanukiye heartless ni umuntu udafite umutima twabyita nk'umutima winangiye yes oh okay urakoze winangiye umutima navuga ngo urimo agahinda gakomeye cyangwa se umutima ubabaye bidasanzwe cyangwa se umuntu udafite umutima umuntu utagira umutima rero abanyekongo bambabarire kubivuga gutyo ururimi rw'ikinyarwanda hari igihe rusesereza ariko abanyekongo bari heartless bidasanzwe imyumvire yabo imitima yabo bega imeze nk'ibuye wagira ngo nta feelings bagira kushaka kushaka kubagira bose kandi njyewe nyine mbivugiye buretse nako ndaje nkusobanura impamvu bashobora no kuba bose hari igihe iyo bimeze gutyo wisanga wowe umutima wawe unaniwe kwakira ibintu ukageraho wumva kuko umuntu rega n'abari bano banyekongo b'abanyamurenge utekereza kuba yajya kurwana mu bantu bameze kuri ashobora kugufata akagutwika nawe nta mutima uba ufite mutima biba byanze uba wageze kuri rwa rwego uvuga uti umwana wanjye azaca muri ibi bintu kuko rega imitima y'abantu irakora imitima irakora ibyumviro bibaho ushobora kugera ku rwego aka kanya Repubulika na Demokarasi ya Kongo umuntu wese uriyo utari ku gihande cya M23 uri ku gihande cya leta afite umutima wamaze kwandura bega fata umutima w'umuntu uva amaraso y'umutuku uhindura umukara neza tsiriri niko umutima wabo umeze hanyuma uwo mutima iyo ukomeretseho gatoyi niko turi kubona aba banyekongo ba M23 kuko impamvu mbivuga gutyo na M23 kujya gutekereza kurwana hari igihe baba batekereza bamwe muri bo si bose hari igihe bamwe muri bo baba batekereza bati tugomba kwihorera hari abanjye bapfuye hanyuma uwo mutima rero we iyo wakomeretse wari umukara ugakomereka nibwo atangira gutekereza ati kweri ibingibi n'iby'abantu bazima agatangira kugenda yomora wa mwijima umuriho niyo mpamvu rero tubona M23 igomba kurwanda ini no kurwanda hanyuma ingingo imwe yonyine kibazo kimwe cyonyine nkubaza wenda ushobora gusubiza mu munota nk'umwe cyangwa sibiri ukurikije uko ibintu bimeze nibyo M23 yamaze kuba itangaza birashoboka ko umutwa M23 namaze iminsi uvuga yuko noneho witegwe cyangwa se umaze iminsi uca amarenga yuko wafata umujyi wa Goma isaha n'isaha niho byaba birimo bikugana
Yego niho biri kugana aka kanya cyabitindije mu nkokora cyangwa se igituma bidahita bishyirwa mu bikorwa nuko burya biragora gukina umukino w'intambara no gukina wa politiki cyarimwe ubwo bishatse politiki yumvisha abantu cyangwa se okay politiki politiki muri rusange cyangwa se abayoboye urumva muri M23 harimo ibice bibiri hari Alliance Fleuve Congo hakaba noneho n'abasirikare barwana hanyuma igice cya Alliance Fleuve Congo rero nicyo cyasaga naho kiri inyuma cyatinze gufata ikindi cyatinze gufata abinambara bari bamaze gusettinga intambara n'uburyo bagomba kuyirwana hanyuma uruhande rwa Alliance Fleuve Congo kubayobozi nyine byagombaga gutinda kuko kumvisha umuntu umutima winangiye kumvisha biragora bidasanzwe niyo mpamvu aka kanya rero Goma isa naho iri kugorana ariko n'ubundi inzira ni yayindi intego ni yayindi intego nubwo yakanga ariko byibuze intego ihora ari yayindi uyu munsi wa none iyo ufite intego yo kuzaba umukire nubwo wanyura mu zindi nzira wari watangiye inzira imwe ikanga ukanyura mu zindi nzira ariko n'ubundi stili ya ntego ni ukuba umukire bishatse kuvuga ngo rero n'ubundi stili ubutegetsi bwa leta ya Congo nibwo bukenewe ahubwo igitandukanye cyangwa se kiri kuba nuko inzira ziri kugenda zihinduka kuko inzira zose si zimwe hari inzira ucamo waruzi ngo iroroshye ikagorana Abraham urakoze reka ngushimire yego urakoze cyane bwana Anastase arakoze Abraham Mugisha twarimo tuganira kuri ingingo ijyanye na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo n'umutwa M23 utangaza yuko noneho hashobora kuba hagiye kuba intambara yeruye hagati ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo n'uyu mutwe Repubulika Demokarasi ya Congo ushinja kuba uterwa inkunga n'u Rwanda ariko mu byibuke yuko perezida wa Kenya William Ruto mwe byashize yatangaje gukibazo cy'a M23 ari kibazo kiri hagati ya leta y'Kinshasa n'abaturage bayo atari kibazo cy'u Rwanda kandi ko ari kibazo kigomba gukemurwa gusa n'inzira z'ibiganiro cyo gihe ntekereza yuko abantu mwese mu byibuka M23 cyo gihe yari meye kuva mu duce yari yarafashe ibibazo ivuga iti turajya mu nkambi dutangira intwaro zacu mbere yuko tuganira cyangwa se turaganira maze tujye mu nkambi tuzi ibyari byo ese twashyira ibyo dusaba ku meza kandi ibyo byarumvikanaga kuri buri wese kugeza ubu rero uyu mutwe ukaba noneho washyize urerura utangaza yuko imirwano ishobora gufata indi ntera mu gihe Repubulika Demokarasi ya Congo itemeye kugirana ibiganiro no mu gihe kandi Kisekedi yatangaje yuko atagomba kuganira n'umutwe wa M23 ahubwo bagomba kuganira n'u Rwanda kuko ari rwo ruri inyuma y'umutekano muke mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo